undi nge rwose uriya mugabo buryo yagiye muri Rayon Sport ariko mu mupira nabonye yugiye gushyira ibintu ku murongo batakwemerera hanagure hanyuma numara guhanagura urebe na n'ikibitera ntuhanagure gitera gusa urebe n'ikibimutera hanyuma wubaka ikipe ikindi yegere nyine n'aba bantu nkuko yari yabikoze kuwa mbere bazahura dozo nyuma ya matche bakinnye bakabaha akaruhuko bakinnye kwa kabiri kwa gatatu babaha akaruhuko ejo baje mu myitozo umutoza Pasi yabona abo bakora nabamaze gutera makona barindira abakinnyi bakora kanama atangira kubaza ati se habaye iki arabimenya ko bari kuvugana ku kibazo cy'umushahara hanyuma arabinginga nka Olivier Kwizera we ntigeze agera no mu nzove we yageze mu nzira yabwiye ati aho hantu ntabonye kare oye bisanzwe biza bakora inama abantu nka Muhire Kevin yicaye ku ruhande agerageza kuba karomati tuvugane n'ubuyobozi ambwa bati batubeshye kera abitwa basanogo abitwa bahabimana Hussein Eto abo ngabo baravuga bati oya tumaze igihe dukora tudahemba bakora imyitozo ariko bakora iki bakora muri kontaro bakora muri kontaro wa mugani bakora muri kontaro kontaro niyo utari gukora ngo biba bibarwa barongera basubira muri kakazu kabo bagaruka bavuga ngo turatashye babwira bis ngo ibajyane irabajyana ibinjiza kwa Prosperi uyu mugabo nawo ba muri Rayon Sport ubwo bari bahamagaye president abakinnyi bagiye bamwe abaje muri bis hanyuma Muhire Kevin kapiteni wa rusigaye na staff president araza aganira na staff ikiganiro kitarengeje ni minota 5 arababwira ati intambara narwanaga nshakisha amafaranga nta numuntu yahaye ijambo mubara aho ngaho ati uburyo twari dutangiye gushyira hamwe ngo turebe ko twatwara n'iki gikombe aba bantu ni ntashima ati ngiye rwose mbabwiza ukuri ndagiye ndeguye muzakorana n'abandi ahita agenda n'abakinnyi nabo bahita bagenda na staff icyakurikiyeho abakinnyi bamwe batangiye kuganira bamwe bakoresha muri groupe ya WhatsApp yabo abandi babwiye batari ko murakabije Rayon Sport icy'abakinnyi bari kuvuga ni iki n'ukwezi kwa gatatu batarahemba kuko ejo bundi ko nibwo babahaye amafaranga yari yasigaye y'ukwezi kwa kabiri babahaye prime y'icyamahoro basezereye Musanze babaha ibihumbi ijana buri mukinnyi staff bayiha 50 kuri Bugesera president yari yabemereye ko nibayikuramo ari 150 biri ku meza kuri AS Kigali bari babahaye 35 nta prime babarimo nta kirarane president avuga ati ukwezi kumwe kwa gatatu ukwa kane ko ntikuranarangira nuko kwa gatatu ejo bundi nari kuzakuba none ni ibingi bibarimo bigira ahita agenda bamwe mu bakinnyi batangira kumwinginga no kumuhamagara ariko ntabwo byakunze kuko mugoro bongera kuvugana ibiganiro byongeye kuzamo uyu munsi abakinnyi bemera gusubukura imyitozo akorumba naho ikibazo gikomeye kiri ariko Rayon Sport ibintu niyo yabyikuru kimwe mu byo Rayon Sport yakemuye ni ibijyanye na prime z'abakinnyi kubahera prime kugihe na ibintu nibyo ariko basinze match ibi bintu niyo yabyikururiye abantu bavangwa ibyo kwegura si byo ntabwo muri mu bo yabibwiraga nta nubwo mwari muri iyo nama urumva ibibazo Rayon Sport bishobora kuba byatewe n'umujinya yarafite agahita avuga ati ngenda neguye noneho bya bindi bya Kenneth avuga ati ikipe nyikuyemo ibi bibazo ariko reaction y'umuntu igikorwa kikiba ntabwo uvuga ngo ntabwo byabaye byabaye nubwo udashaka kubyumva wowe ariko byabaye erega kwegura ko si yabwiye umuzungu nubundi na staff yose yari ihari ari yisigaye
na Muhire Kevin kapiteni ati muri ntashima umujinya uteza byinshi sinubwa mbere yo kuko nakubwiye ko ajya gufungura 4G ubwe yivugiye ati maze gutsinwa na Kiyovu Sport nari ngiye gufata icyemezo gikomeye none tubwaje tuti ni ikihe abo rebo buryo bigoronzora ngo byari byarangiye abantu bamaze kusane bishimye aravuga ati se ndavuga ko nari ngiye kwegura ati nari ngiye guhindura ubuyobozi ariko byo byumvikana ko yaragiye kwegura koko yazanye na Prosper ndetse na Patrick nibo bazanye mu nzovu aha rero abandi bo muri komite bo bubona utaza ko barengeye aha rero icyambere ntabwo nshyigikiye umuntu ubaho adahemba ariko aba bakinnyi barakabya pe ariko reka mbye nakubwiye niba ari ukwezi kwa gatatu nta prime bakurimo ukwa kane nako kugiye gushira ntabwo ari wowe wenyine mu gihugu kandi ntabwo abantu bose banza akazi ugiye no kureba mu maikipe yahembye ukwezi kwa kane no kwa gatatu ni ntayo oya rega byane byo nakubwiye yahembye nibyo nakubwiye tuzi wende imeze neza ni nka APR yahembye uko ahese byo wageze kuri konte yazabura yabona nabyo tuzi imibereho yabo niyo police izindi nokubyibwira iyo hari yo AS Kigali hari yo Kiyovu Sport erega Efrem ntabwo mvuze ngo kuba badahembwa mu makipe menshi adahemba nukuri nubwo wenda tuba dukora ibiganiro bya sport tugakunda kwibanda ku makipe tugahora tuvuga makipe byo kudahemba kubera ko nyina ari byo biganiro dukura ariko mpura mvuga ko mu nzego zitandukanye z'igihugu zabiza leta zaba nizigenga ntago ariko imishahara ibonekera ku gihe ariko ikibazo kikaba ikingiki rero nibyo nakubwira ngo ni Rayon Sport niyo nko muri kigiye yivangiye bikaba buryo ki umanaginga abantu bawe uko batwara ikipe ya Rayon Sport ijya kongeramo abakinnyi nibyo nyakubwira rero aba nese wagize ngo aba bakinnyi bose baba bafite iyo mitima imwe yo kwishyuza mu buryo nk'ubu ngubu bugayitse ariko niba warazanye Kevin Ishimwe uzi uko yishyuzaga nk'urupfu yishyuza Juvenal none reka mbikoresha iyo terimi ikomeye ukabuzi ko ufitemo abakinnyi nk'abo basanugo barumanga bagaragaza nkaho nyine n'ubundi ntacyo bamariye Rayon Sport ariko bagifite iyo masezerano ukaba ufite abandi bakinnyi nk'abo nk'aba Mitima Isaac wagaragaje discipline inshuro zirenze eshatu mu ikipe ukaba ufite uwo Eto nawe utaragaragaye neza muri uyu mwaka wose abo bakinnyi byanze bikunze nibigera mu gihe cyo kwishyuza nibo bazaba bambere mu guteza umwuka mubi bazakura bivu ariko icyo iryo cengeza matwara muri ayo mu bakinnyi byo kwishyuza ikindi nibo bazarishimangira bazatsumuriro ikindi ngewe ntekereza Leonida ibi bije Rayon Sport irimo itegura ngo inama y'ubumwe ngo bwa bareyo ku cyumweru bije Rayon Sport itangiye gutsinda bagarutse kuri stade bije bigaragara ko amaikipe ari mu cy'amahoro iyo kipe yashunaho kuko ni police isigayemo yarayitsinze ni AS Kigali sigayemo yayitsinze arere tu ni gasogi yarayitsinze niyo APR baranganyije ubundi iranabatsinda bigaragara ko mu kimwe cya kabiri ni urugo rugamba rwa APR final ugahura niyo gasogi cyangwa se police cyangwa etoire cyangwa AS Kigali ni ibintu bigaragara mvuga nti kubera iki ibyo byose bije ese nta bantu babyihishe inyuma badashaka iyo nama yo ku cyumweru badashaka iyo ntsinzi ihoraho ya Rayon badashaka iyo morale izamuka muri Rayon nta bantu babyihishe inyuma n'abakinnyi ubwabo cyangwa barakoreshwa cyane ko nk'aba bakinnyi iyo ugiye kureba Sanogo si ubwa mbere turabizi iyo ugiye kureba Eto urabizi byavuzwe kuri Kiyovu Sport ko ngo yari yahawe n'amafaranga nabyo byarasakuje nuwonana ariko se Kevin ntiyajwigirizanyije na Iranzi ibyo byo icyo ni ikintu ngewe reka ugasanga ni babandi ni babandi ikibazo nubundi wenda reka tuvuge ko haba hari nabihisha inyuma ariko abo ngabo ntibazabura iyo uri guhatana ku rugamba nibyo twakomeje kuvuga tuti ubugomba kumanaginga ibyo byose izo situation ziri inyuma y'ikibuga ukabubizi
njye icyo ndeba niba niba haje umuntu hano kuri flash agashuka Peter cyangwa se akanshuka ngo sinkore ntago umuyobozi wacu azajya gufata icyemezo amfatira icyemezo ashingiye ku wanshutse azagifata ashingiye kubyo nakoze azafata icyemezo kubyo nakoze aha urashaka kuvuga uti Fidel wowe niba uzi ko hari urumamfu mungano rwitwa A B C D aho kuganzwa abo twagiye tuvuga aho kuganzwa n'umujinya ngo abakinnyi batagutoye batume uvuga ijambo kwegura wakwirukanye abantu baraho ngaho ba ntakigende bo bakinnyi bimura mu maro ahubwo icyaba ari ugukwirakwiza umwuka mubi mu bandi oya no kubirukana wenda si nacyo cyaha kibikemura wenda ukabakubita ibyo bihano none se nyine bibashyira kukuba batekereza cyane icyo nabonye gikomeye intambara yo kuvuga ngo abihishe inyuma yo gutuma Lyon Sport itakwitwara neza mu gikombe cy'amahoro cyangwa cya shampiyona ntibazabura bahora bazahora ubushobozi bwo guhata oya sinishyamba rika ibyo byose wenda nishyamba naryo ryaza wenda na adversaire rika ariko izo ozi zose nyine uko nugwa reka tubyite tureke wenda no kuvuga bariyo bo muri reyo reka hari abariyo bahindutse apel kandi nabyo byabyemewe bashobora kuza baka uko hari nkuwe numvise ejo bunda tehate kandi ugo yari umureyo uko muya toho Atiri yose mwadutsinda munyuze. Atiri karakarakarakaraka kandi yari umureyo ucengerera reyo ujya gucengera mu yandi makipe. Ukavuga se ko ari inzira zatangiye gutegura. Umufasha ariko nabyo byashoboka. Ariko ngiye cyo sinkirebaho. None se abakinnyi bo kuki batabibona. Nk'uko umuntu ahindura ishyaka yahindura n'ikipe akajya no murindi dini nk'uko duhindura idini. Reka nkubwize ukuri. Ariko wowe uyobora iyo kipe abo bakinnyi banyuramo baza bakareba bagateza umwuka mubi mu ikipe. Urabakoraho iki ko babandi baza kubanyuramo bo ntacyo wabashoboraho. Bonacho abakoraho icyo navugaga gikomeye nuko kuri inshuro nyine birabaye kandi noneho bibaye nyine ubona ko ari umugambi abakinnyi bose bumvikanyeho ntabwo ari bose nyine ariko ni umubare munini reka toze mu kanya gatoya turaza no gukubitira muri Rayon Sport naho tubaze Ephraim twari dusoreje Epita ari kuvuga ngo ni bose ngo abakinnyi bose nagira ngo nkubwire ko igikorwa cyose kitwa iki cyo kwigumura cyereke cyangwa se imyigaragambyo kigira ukiyobora iyo mbyibutse igahini tuyikora muri 2002 nta nubwo narinzi iyo bijya twabyutse batubyutse badutirimura ngo nitujye kwigaragambya kandi ujyayo tumanuka umuhanda wose ariko umuntu bamukubise inkoni y'ibitugu nahise nsubirayo niyirukanyire vuga nti nta nubwo narimbirimo urumva ubwo rero cyanze ukunze ndetse ni hari nabo bagiye kwirukana baravuga ati reka ababiteye by'umwihariko tubashake tubirukane ni kuva kera barabirukane hanyuma rero no muri ibingibi bya Lyon Sport byanze ukunze harimo ababa baraho ngaho aribo banyira bayazana kandi benshi ni babandi twavuze babatanakina badakina ikintu cya mbere ngewe mvuga aba bakinnyi bakabije ukwezi kumwe ahantu ugeze ejo bundi warahawe 100,000 bya prime yego naya urayemerewe n'uwo mushahara n'uwawe warahawe 35,000 kuri match kuwa kabiri usabwa guko nako n'iyi match y'ejo naye ari 35,000 nubwo ntacyo muhatanira kuwa kabiri usabwa gusezerera Bugesera ugahabwa iry'itanu ukongera ugahembwa uko kwa gatatu wenda kwa kane kugashira ubundi uba muri societe yo mu Rwanda uba muri sport yo mu Rwanda wakagombye kuba uzi ukuri icyo ni kimwe kubakinnyi nabo bakagombye kwicara bakigaya abakinnyi bakuru bazi realite yo muri uru Rwanda bazi realite yo mu makipe bakagombye kwicara twaza bakunda kwitwaza bakigaya ku ruhande rwa komite wa mugani wa Renaud Dasi nanjye ndamushyigikira ubundi buriya niba ufite ikipe irimo abantu uzi bafite izo ngeso wigwizamo abandi iryo ni ryo kosa rya mbere Rayon Sport yakoze buriya Barcelona ijya kwirukana Ronaldinho bajya gutandukana ntabwo yari yabaye umuswa ahubwo yaratangiye kuzajyana mu mabuwate bane ba Messi aba bati Messi ni ball turimo turamubona aba bana rigiye kubica nabi buriya Neymar atangiye gushuka Mbappe bikagaragara ko bajya muri buwate buri gihe Neymar bamurekura aho kugira ngo yice umwana ukiri muto iri rero ni ryo kosa Rayon Sport kimwe n'andi makipe yo mu Rwanda akora ugasanga urabizi neza ko abakinnyi babavuga mu businzi babavuga mu bitabi mu busambanyi ukazana abandi bakinnyi bane bameze gutyo
ariye usanga bavuga ngo icyo mfa nuko nterera umupira ngo bidabyihure umupira ngo ibintu bizabyihure ngo Kevin numuhanga babaye banebe babyarangiye ngo mugihengo atanyweye none se ubwirwa n'iki nyine kutazi atazahora yanyweye utazi uko ameze ubwirwa n'iki ko atazahora yanyweye iri ni ikosa Rayon Sports yakoze yakagombye gukosora ntabwo ari ukuvuga ngo barahita birukana kuko nabyo bisaba kujya mu mategeko kandi ni benshi noneho hari ikindi gikunda kuba igikangisho nk'uko nguko ngo ikintu kitwe igikombe cyabaye igikangisho ngira ngo urabyibuka mu minsi yashize ubwo Kiyovu Sport yigeze kujyamo niba ari amezi abiri byo nababwiraga nti ibintu byo kuba bamaze igihe kwezi batarahembwa ntibiba urwitwazo kuko iyo bayahawe bashobora no kuba batsindwa byabaye urwitwazo nk'ubu Rayon Sport abantu bari kubona ko ngo ishaka igikombe cy'amahoro ndetse yakaniye nabyo bahita babigenderamo bati ni gute ikipe ishaka igikombe ndetse mu itangazamakuru nabyo bikavugwa cyane bati ni gute ikipe ishaka igikombe imara amezi abiri idahemba ubwo se waba ushaka igikombe ukamara amezi abiri idahemba ntibivuze ko gutinda guhembwa cyangwa se ahubwo se mu mateka ya Rayon Sports bitavuga ko batabyara umusaruro mu kazi bakora icyo nacyo abantu baba bagomba kukimenya ntibivuge ko kuba watinda guhemba abantu cyangwa se abantu batinda guhembwa batagomba gutanga umusaruro mu kazi bakora icyo gikombe nticyatwarwa nubwo amafaranga yaba ataraboneka cyangwa se yaba yatinze kuboneka nyine icyo Ephraim nakomozagaho nyine kiyi nyine umva cyukuri banakagombye kuba barebyeho niba murimo gutsindiza prime zinjira match imwe ebyiri zikabeshatu guhita ujya kurwana n'imishahara n'ibyo byose ntampamvu nimwe abakinyi ba Rayon Sports bafite cyo nkeka wenda gusiba imyitozo cyakagombye kuba cyari na clear nimwe cyo nkeka cyakagombye kuba cyanabaye clear wenda na mbere nuko wenda bafite umuyobozi bafite captain tuma captain ugende umubwire uti vugana tuvuganire kuri president mutubarize niryari nubwo wenda tutarimo kubibona ubu ngo niryari reka da hari igihe captain mpamo mufite ariko mufitemo abantu bibihaze nibyo twavugaga nubundi naho kapiteni yavuga bya bihaze bigakomeza kugira gute ari nayo mpamvu nyine Kevin yafashe iranze bakajwigirizanya none se kuki Kevin atavuze ati ubwo kapiteni wanje avuze vice kapiteni wanje avuze reka ntuze ubwo barabitugiramo hari abantu baba barabaye bihaze bya barananiranye ntibite no kubyo umuyobozi wabo batoye yababwiye bakavuga bati twebwe turakora ibyacu aho niho bikomere bati wenda we basanga bayaguha yarabantu barenga no kumategeko y'ubuyobozi bwabwo babwatiwe ntabwo tuzi ibyo badiye hari nabantu ubwo no mu bafana bajyamo bose bajya mu gihiriri wa mugane bakagendera hamwe ugasanga umufana we aragendera muri ibyo uyu muntu numuzanano uyu muntu yegure wowe ntubanze ngurebe mu ikipe yawe nturebe ibibazo kuri uyu mugabo witwa Fidel ngiye rwose nahana amanota menshi mbere yuko tujya mu kibuga yaje mu bihe bya COVID kuva kuri masode babangwa ikipe ntiyabagaho kandi ni ibintu byagaragaraga ikipe yamaraga amezi angahe idahembwa ubu ngubu imaze ukwezi kumwe bibaye ibibazo umuntu ashaka navuga ngo abareze baje nyine abamenyereje byaba ndi ngo icyo umuntu yamenyereye iyo umuhinduye nyine ahita afata icyo ngicyo bamenyereye ko batagomba kumara tatu badahembwa n'umugabo abafana batangiye kugaruka ejo bundi wabona gukora byose malgré que hari ibintu byamaguye muri uyu mupira yarataramenye ejo nibwo twavuga tuti umwaka uta ubundi niho yakagombye gutangira kubazwa umusaruro ndetse n'uyu mwaka aramutse atwaye igikombe bifashijwemo nabo bakinnyi ba ntakigenda cyabari hari igikombe kizana cyabari igikorwa ndashyikirwa agezeho oya n'impano Imana yabimuhaye n'impano ntabyo yabayumvise amasengesho champagne impano y'Imana yabimuhaye naho se ari ibikombe nk'ibi ngibi duhora tuvuga ko byizana ukabona kikuguye utabiteganyaga nk'uko Mateso yatwaye cya isi Kigali ntacyo abareyo baraziranye Fidel areguye ndabone da abareyo urayihande niba yeguye kwegura byo turaje tubabaze kuko ni ijambo yavugiye imbere ya staff ntabwo ari ukuvuga ngo yanditse ntabwo ari ukuvuga ngo yabwiye abanyamuryango ngo areguye ushobora kuba yabitewe n'umujinya ariko bimaze iminsi aramutse yeguye agiye urayiha nde uwo kuyiha we ntiyabura kuko si we wa mbere n'ubundi uyiyoboye we ntiyabura ninde abarayose harabutazi naba ngiye kwamamaza oya hari n'uwavuka bushya hari n'uwabari muto ariko icyo ngira nkubwire kwegura ko aramutse yeguye kuko Rayon Sports yabayeho kuva kera kandi ntabwo yabayeho kubera Fidel n'ubundi yakomeza ikabaho kandi ifite umuyobozi ariko zarebe muri transition burya transition yariyo yose
uyu umwe avuye ho ndagiyeho bisaba gutangirira kuri zero nta muntu uzangwa komereze iki ni ikintu abareyo bahoramo kuvuga hari indi ndwara abareyo bahoramo none se koko yeguye tubanze duhere kuri icyo ngicyo turaza kumbaza ngo tubaze tubanze duhere kuri turaza muri Rayon Sport nyirizi kuko iri ni jambo yavugiye imbere ya staff yaba ari inenge nanone aramutse yeguye kubera ko ngo abakinyi ngo bamubwiye ngo ntiturahimba naba munenze intege nke cyane ntabwo ari uko bamubwiye ngo ntibarahimba uko banze gukora akazi icyatuma Fidel yegura ni igihe abareyo bamushyizeho reka nubwo atari nabo nacyo reka nabenyihuriye ni igihe abareyo bakimwemera ko abayobora baba bamutengushye baba bamukuye ikizere baba abayobozi b'amafani kandi baba nabandi bafana icyo bita muri kamere muntu ngo ntibakoze imyitozo ngo ndeguye nta muntu numwe utagira reaction yo kubaba cyangwa se y'umuje oya ndashaka kubwira hera kuri pasi yawo president Jonari wa Kiyovu nawe yigeze gushaka kwegura ngo president Gasogi yamututse none se niba president Gasogi yagututse ni Kiyovu yagututse aba muri Kiyo aba bakinyi nabo bariyo babasuzuguye president wijya kure ntagara bariyo hera ntabwo bafite ijambo muri equipe kurusha iryo president ashatse yabirukana akabati ndabirukanye mwese Hera kuri pasi yawe jobundi ni ishobora kuba ari reaction niyo mpamvu turi buze kubaza muri Rayon Sport nyine nyirubwite banyirubwite niyo mpamvu nayo nakubwiye ngo twamuhamagaye ntabwo aratwitaba ariko turagerageza ari n'umuvugizi aramutse abikoze namunenga ngiye ishobora kuba ari reaction cyangwa rukuri ariko ari ukuri akegurira imbere ya staff nabyo wa mugani ntabwo byaba ari byo bishobora kuba ari agahinda no kubabara nk'uko pasi yawe ejo bundi yagiye muri vestiaire agahita ababwira ati Edaire ngewe ntabwo nkomezanya namwe muzakomezanya n'abandi oya n'umujinya kuko president ntiyegurira imbere y'abakinnyi kuko sibo bamushyizeho nase yagiye yatumizaho inteko rusange mu gihe tugishakisha muri Rayon Sport Thierry Imana nawe yongeye kubandikira abandikira babwira ko muri miliyoni 6 n'ibihumbi 700 bari bumvikanye bazajya bishyura ibice ku buri kwezi bamaze kwishyuramo imwe na 600 gusa bakaba bahawe integuzo yo kwishyura miliyoni 4 ejo bundi nibwo bavuganye na Thierry Hitimana bamuha ibihumbi 400 ariko ibihumbi 400 umwunganira mu mategeko wari mu Rwanda arabyanga ubwo bakaba bavuga ko bashobora kongera kwitabaza Ferwafa yari yabumvikanishije aka yo meje gujugo kukiza mu bihe Rayon Sport wa mugani niyo mpamvu nakubwiye nti ibi bintu none se abantu baba babiri inyuma rimwe na rimwe ubusanga bari no muri Rayon Sport ariko nyine nagaruka niba avuga ngo nabonye Rayon Sport yujuje stade abafana baje bakinjira tabwo ati iryo faranga ryabo n'ubwo ni ryanje ayanje ayanje mumpereze Ayanje ya ikintu kirobiyase ni ibintu bitabyumvikana cyane. Nabibonye mwinjije. Ari no muntu. Ari n'umbeshye. Ari no muntu herutse kumbwira. Ayanje harimo ayanje. Iyi kipe uburyije. Utayiciye intege hakiri kare yanagitwara. Arabimbwira gutyo kandi ni umuntu ukomeye. Uzwiho guca intege. Eh. Uzwiho guca intege amakipe. Umuntu ukomeye. Ariko nyine nibyo mbwira ugomba kumenya kurwana nabyo. Ubundi Rayon Sport yamyizi guhangana n'ibi bintu. Ibyo by'imishahara n'ibiki bagakubaka bagatunga abakinyi kuko igikombe cy'a 2018 yagitwaye ifite amezi atatu tugeze amahirwe kuri telefone turi kumwe na Jean Paul Nkurunziza n'umuvugizi wa Rayon Sport. Jean Paul mwaramutse. Mwaramutse. Tubahaye ikaze muri programme mufana. Murakoze cyane. Jean Paul, hari inkuru zivugwa ku munsi w'ejo Rayon Sport ntiyakoze imyitozo byaranagaragaye abakinyi bageze mu nzove baritahira. Izo nkuru nizo ibyo kwivumbura kubera ko batahembwe koko bifitanye isano muri Rayon Sport nk'ubuyobozi mwabimenye mwabikoze hwiki ayo makuru koko niyo ntabwo abakinnyi bacu ejo bakoze imyitozo reka mbyite kwigumura ariko bizari bikwiye kuko nyuma nabo baricaye barinenga ndetse babaje kwisuzuma bafata umwanzuro ko uyu munsi bakora imyitozo tukitegura match ya polisi icya mbere navuga koko Rayon Sport tubarimo ukwezi kumwe kwa gatatu ariko nako si kose kubera ko abenshi basabye amavakisini shareri ku buryo navuga ko 80% tubarimo igice cy'ukwezi kumwe nabyo nibaza impamvu abakinnyi bafashe icyemezo kigari cyo kudakora imyitozo
aha rari kumana bivuza ko umwaka n'amezi umunani byari bishize ngo nabyita amezi 20 abakinnyi n'abakozi muri rusange ba Rayon Sports babona umushahara ku gihe bibaho rero muri institution zose ko ushobora gutsinda nta leta y'Leta tujya tunga barimo bavuga ko batinze guhembwa nkanswe Rayon Sports rwose turavuga icyo navuga ni uko dusaba imbabazi ko koko twakererewemo gatoya ariko nk'ubuyobozi turi kugerageza uburyo twakemura ibyo bibazo kugira ngo bakomeze bahemberwe igihe bahemberwaga ariko ntabwo byari bikwiriye ko bagumuka kandi nabo nyuma yo kubitekerezaho no kwisuzuma basanze bakoze amakosa barigaya barangije bemeza ko basubira mu isoko. Imyitozo barayikora ryari? Imyitozo y'umunsi ariteganyijwe saa 9 n'ubundi nibwo bayikora. Ntabwo biri buze gukoma mu nkokora imitegurire ya polisi cyane ko ubwo ari iminsi ibiri yari ishize baheruka kuri match gusa? Buri icya mbere ni mu mutwe ubwabo ko bigaye kwanza ko bakoze igikorwa kitari gikwiriye. Icya kabiri ni uko bafashe icyemezo babitekerejeho bagasanga ubuyobozi badakwiriye kuburenganya muri ibi bihe turimo bakavuga bati reka tujye mu myitozo. Icya gatatu ni uko polisi tugomba kuyitsinda nk'uko bisanzwe. Hanyuma amakuru dufite yizewe yo mu Nzove ni uko perezida wa Yezu Jean Fidel ndetse na Prosper na Patrick nk'umugenzuzi bahise bajya mu Nzove bavugana na staff. Perezida avuga ko bagomba gukomezanya n'undi we agiye mu kiganiro kigufi cyane harimo ijambo kwegura byari uburakari cyangwa koko yeguye ariko FM ibyo byose uri umunyamakuru warize rero ni dasi yarize perezida yegurira mu Nzozi niho yatorewe yegurira imbere y'abakinnyi cyangwa staff se nibo bamutoye perezida ntabwo yegura gutyo ibyo byose buri kintu cyose kigira procedure aho hantu uvuga nanjye twari kumwe nta byabaye ntabwo yegura icyo nasubiramo nabwira n'abareye ni uko perezida wa Rayon Sports ni Jean Fidel wawe mu gihe yatekereza kwegura ibyo aribyo byose afite uburyo yabitangaza n'aho yabitangariza kandi nibwira ko mu bushobozi bwe mu mibereho mu bwenge bwe mu buryo akora mu mikorere ye ntabwo yakwegurira mu Nzozi kuko siho yatoye. Okay. Hanyuma Thierry Hitimana aherutse kubandikira ababwira ko mumaze igihe nawe mutamwishyura kandi mwari mwarumvikanye ko muzamwishyura buri kwezi. Ibi byo byatewe n'iki? Ese mwaravuganye murakomeza kumwishyura nk'uko byari bisanzwe? Buriya rero twarumvikanye icyo nicyo cya mbere nicyo cya mbere cyiza. Icya kabiri kuba twamwishyura twatangiye no kumwishyura. Icya gatatu amafaranga nyine uko aboneka iyo tubonye ayo guhemba turahemba hagira ashaguka tukishyura aya madeni deni turaryemera ariko twatangiye kuri mwishyura ariko nawe nakomeze wihangana tugomba kumwishyura ariko nibwira ko uri kumbaza ko tutarahemba ukwezi kwa gatatu uragira ngo twishyure deni tutarahemba n'abakozi dufite. Icyo nagaruka kikuru ni uko twarumvikanye kandi nicyo kigoye. Icya kabiri twatangiye kumwishyura niba n'icya gatatu tuzakomeza kumwishyura. Okay. Urakoze cyane Nkurunziza Jean Paul. Murakoze nama umuvugizi wa Rayon Sports. Ariko uyu muvugizi azakomera nyamara mwabantu uyu muvugizi mba ntabwo yabyemera ko gusobanura ibintu kumva nzi ko akomeye impamvu wemera ko ariko tseriwe avuga n'ibibazo biza byiyongera harimo yatereze ntituraheba n'abakozi dufite urege ngo tujye kwishyura wubundi nawe niyihangane nk'abandi nk'abo bakozi bose ariko nibyo ngibyo byo muri Rayon Sports ubwo bemeranyijwe ko basubukura imyitozo saa 9 bagahita bajya no muri camp bitegura police ejo ubundi mu ijambo rimwe FM hari gihe nawe twese ni kamere muntu ushobora kuvuga ijambo bitewe ni mujinya wagufasha cyangwa n'uburakari ariko niyo mpamvu habaho ntabwo yakwegurira hariya aho wakwegurira abakinnyi urebe yawe wakwegurira mu bakinnyi nibo baba baragushyize hose
Eyo ushobora kubivuga gutyo gite kuko na nyuma amakuru dufite nuko abakinyi bahamagaye bavuga batari kwa mugani president yarakaye turamubabaje ariko bibi byubusa ariko baza kumvikana ku imunsi basubukura imyitozo ariko president iyo niyo reyo inama yanje nimwe abo bantu bibihazi batabantakigera badafite marire cyanagurirukana to hanyuma numara guhanagura urebe na n'ikibitera ntuhanagure gitera gusa urebe n'ikibimutera hanyuma wubaka ikipe ikindi yegere nyine n'aba bantu nkuko yari yabikoze kuwa mbere bazahura eh naho bundi nge rwose uriya mugabo buryo yagiye muri Rayon Sports ariko mu mupira nabonye iyo ugiye gushyira ibintu ku murongo batakwemerera